Bantu banjye, mumeze mute? Murabizi ko noneho dukunda kuba tubazanya ibibazo, kuko buri wese ahora yibaza, buri wese ahora yabaza mugenzi we ikibazo, kuko abantu bahora bibaza byinshi. Wenda ndakeka ko utabura ikibazo ubaza. Bakubajije ngo ugira ikibazo ubaza, wakibura? Ni nk'uko mwarimu nawe ahorana ibibazo byo kubaza abanyeshuri. Niyo mpamvu nanjye mpora nibaza, niyo mpamvu nawe uhora wibaza, ariyo mpamvu mba mvuze nti reka nongere mbabaze ikindi kibazo, numve ko mushobora kuba namwe mwakwibaza bimwe mu bibazo bijya gusa nabyo, cyangwa se mukibaza n'ibindi. Noneho ngira ngo muraza gusubiza muri comment, mumbwire muti ikibazo wabajije nagisubiza gutya, undi nawe azagisubize gutya. Dore ikibazo ukuntu kimeze rero: ese umukene n'umukire batandukaniye hehe? Batandukaniye hehe, Banyarwanda, Banyarwandakazi? Kubera ko ikibazo ngewe mbona, nubwo kigoye kugisubiza, nubwo kiri compliqué, ariko nta nubwo kiri compliqué cyane, kuko buri kintu cyose ni rusange. Buri kintu cyose niba ari rusange rero, wa mukire ashobora kuba yakena, noneho na wa mukene ashobora kuba yakira. Urumva ikibazo ukuntu kiri compliqué? Birahura na opposé nyine, ijyana na disposé. Ni ukuvuga ngo umukene, umukire, gukena, gukira, kuvuka, gupfa. Urumva buri cyose kiba gifite ikinyuranyo. Ngira ngo ni ibintu byose bishoboka. Kandi igihari noneho ku muntu, kubera ko umuntu noneho ari n'ikiremwa noneho kigize gute, cyoroheje, nubwo kiremwe mu ishusho y'Imana, ariko umuntu nyine arapfa, aravuka, akanapfa, cyangwa se akagira gute, agakira cyangwa agakena. Ashobora kubanza agakira cyangwa akabanza agakena, ariko bigasoza kwa kundi yatangiye atari ko ari. Ariko murabibona, ariko n'ubundi bundi mutagiye kure, abantu muziranye, hari umuntu ujya ukwemerera ko akize? Mbese ntubona ko ahubwo abakire ntubona ko ari bo batindi, ari bo usanga ari bo batindi bya danger, hahandi umuntu aba yarakize ariko ukabona nibwo afite inzara ya danger, nibwo noneho no kurekura ibiceri none hari ibibazo. Ese ubundi bizagenda gute? Bizagenda gute, Banyarwanda, Banyarwandakazi? Mumbwire muri comment. Ni ikibazo mba mbabajije nkanjye nibajije, namwe nkabasangiza.